Aterura atangira aza gutya. Baratumennye pe, baratumennye. Yes. I don't want peace. I want problems always. Sha mwana, ngo ukubise umucongo, urumva? Sha bana, ngo uhaye umucongo ewana, ku buryo na Kagame wajya kumusura aka kanya ndakapfa. Katurebe. Eeeeh, reba ariko. Noneho ndarya ibyana ndabimara. Eh? Aya man, ntago mbigukoreye ngo uzamare abana ba rubanda. Noneho ibyana ndabirya ndabimara kabisa. Urabimara? Mana, kubw'izo mpamvu ndanakuretse. Oya. Ntabwo ngenda kukogosha ngo ujye kurya abana ba rubanda, abana b'abandi bose ubamare. Uri kumva? Oya. N'ubundi akantu nkoreye. Nuba. Umva. Mani, numva njyewe nta n'amafaranga yanjye naguha. Umva, yatwara ubundi si ubwo busa bwawe bwari kumarira. Nta nubwo njye nayaguha. Kare kare kagenda, ubundi ubwo busa bwawe bwari kumarira. Twara sha. Twara. Urumva? Ah, salamu. Salamu. Bimeze bite se? Fresh fresh. Ushaka kunkogosha se? Eh. Ntari ibi ni kare. Inyogosho nziza cyane. Eh? Nziza cyane, inyogosho nziza, ewe we. Subizi se? Mana we. Hano turarima, hano turarima. Sawa shwanya rwose. Hano ibintu dukora, urumva? Ni ibintu ubundi twigiye. Ubundi mbere na mbere kugira ngo bampe certificate y'ibi bintu. Navuye muri Amerika. Komera cyane, iminsi myinshi wari ukomeye, tujye kwitabira iriya nama y'umugabo wacu. Umva mani, nyogoshe neza, nshaka kujya kureba inana yanjye yitwa Rine we, ndagikunda byatari. Ariko abakwaferi twaragowe. Shamana si man, urabona ubundi nakogosha amereye he neza. Shwanyaguza ariko. Shwanyaguze. Shwanyaguza. Man man, gusa ndashwanyaguza, gushwanyaguza se ni imodoka ngiye gushwanyaguza? Mbwira mani, uri seriye mwana, iva muri iyo mikino, mwogoshe gute? Umva mani, ugiye kunyogosha ingande niho yabera umutwe wanjye tu. Ariko si ubu bireba mani, atwe kanjye kanateye neza buriya. Hasi mani, ni gute igihugu kiyoborera mu kindi? Barayishyiraho. Ndetse ndakogosha ingande gute kandi turi mu Rwanda? Ase mani, warutse kungora. Hano mani twogosha inyarwanda, ntabwo twogosha ingande. Niba ushaka kogosha ingande, niba ushaka kogoshesha ingande, uzajye kwiyogoshesha Uganda. Mani, niyo Hano yabibereye. twogosha inyarwanda. Niho yabibereye umutwe wanjye mani. Umutwe wawe si uwo mutwe umeze nk'injongo abana birirwa bakubita mu muhanda, niwo umbwira ngo Urambwiye ngo ufite umutwe umeze nk'injongo. Ndetse ndakubeshyera. Nkuraho ibitambaro byawe njye kwiyogoshesha ahandi, gira vuba. Ariko urabona ubundi amafaranga yawe yari kuzamara. Gira vuba, ndayajyana ahandi. Ubwo busa bwawe ni ubusurira busa nk'inzembe. Twara ubwo busurira bwawe. Ndarambiwe, ndajya Oya, genda, twara ubwo busurira bwawe. Genda hoshi, genda genda. Tarakwasa n'urutwe. Na n'ubundi nari nibagiwe ko nifitiye inama y'abakwaferi. Sike, reka nigire mu nama sha. Urumva? Komera. Imeze gutya kinywanya. Ni fresh, salamu. Salama. Mumeze mute se? Sawa. Ko mbona muri bakeya se, wa mukapa watumije inama ari he? Natwe turategereje. Bakwaferi bagenzi banjye, cyokora mwakoze kwitabira inama nari nateguye. Mbere na mbere rero mbanze kubashimira kubw'imicongo mbonana abanyagihugu, mbahaye umwanya buri wese yishima uko abishaka. Mushiki wawe nishimane nawe. Mushiki wanjye wishimane nawe? None se wowe wishimana na mushiki wanjye None nka se ahangaha hari icyo None se ubundi nicyo kintu nababwiye, wowe ngo wowe urwaye mu mutwe, wowe urwaye mu mutwe. Nta gacupa, nta mushiki wawe, nta mukobwa muturanye, ubu hano ni iki cya Ariko ubundi reka hano ni igiki cya gihari ndaza kwishimira. Reka nkubaze wowe. Ceceka Ubundi wowe. gutyo ukeza mbere y'umuziki wowe. N'inama nta Ziba wicara hariya wumva ikintu nkubwira. wa mbwa we. Imbwa ni nyoko naso. Ako kari agaciyemo ya, ubwo rero tugiye gutangira tugaragaza ibibazo duhura nabyo nk'abakwaferi muri rusange, siko bimeze? Ya, ngaho uwa mbere natubwire zimwe mu mbogamizi duhura nazo muri mu bukwaferi bwacu. Nta kibazo, tubwire. Urangiye hari ikintu njya mbona, hari umuntu uza kwiyogoshesha afite umusatsi wagira ni nyanjwenge, akaba ntimukureho gakeya. Ye, iki kibazo cyo nyine turakizi ko gihari, ariko buriya nk'iyo uri gukorera umuntu nk'uwo nguwo uzi ko afite injwiri. Ushaka uburyo wijijisha wowe, umusatsi ugasa nkaho ugabanya, hanyuma ugakora coiffe yawe iri bujyane n'igihe cyawe, kuko washobora kugera hirya ugasanga wamwogosha ibyo, ugasanga aragusebeje. Se buriya yaza ari nk'umuntu winywereye nk'itabi, dore ko urubyiruko rwo muri iyi minsi rusigaye ruri kunywa itabi, yakwishyura buriya? Aha ari nk'umuhungu wanjye, we yahita abarimbura. Ubundi nta kwirirwa mudiringa ibintu byinshi ubona umusatsi utamubereye. Kuraho, urumva? Kuraho, ubundi nashaka agende, ibindi birikora ubundi. Yes, ikibazo cya mbere rero ndumva cyakemutse. Reka mutugezeho ikindi kibazo turebe. Ngewe ikibazo mfite, hari nk'igihe umukiriya aza kwiyogoshesha, watangira kumwogosha ukabona atangiye kunaga umutwe, atangiye gusinzira. Oya, ibyo se birashoboka? Yampaye nka arabikora da. Ngaho twereke mu kazi kawe uko biba bimeze. Dore atangira aza gutya. Dore ubundi uko nguko niko mugomba kujya mubigenza. Ni gute umuntu agusinzirana kandi yaraje kwiyogoshesha? Kubita, urumva? Ubundi umurya urushyi ewana ku buryo abona amajereri imbere ye. Jyaho umuntu mu maso ye. Wakubita umukiriya se? None se waba yaje kuryama aho ngaho hari uburiri buba buhari? Ya, ndakeka rero iyi nama yatwunguye ibintu byinshi kandi byiza bishobora kutugira akamaro. Ya, reka ngaruke rero ku ngingo nyamukuru. Ya, hari ikibazo ubuyobozi bwigeze kungezaho, bumbwira ko mu bakwaferi nyoboye harimo ibyaha bimwe na bimwe dufite dukora bigumura abana b'abaturage. Nk'ibihe ubwo? Icya mbere, ubusambanyi. Ubaye uwa mbere. Icya kabiri ni ubusinzi. Ntababwira. Icya gatatu ni ukutagira isuku. Njyewe papa cyangwa nkanjye? Wagira Eh? isuku ute n'uwo musatsi ungana? Papa cyangwa None se uwo musatsi? Oya, izi ni dread, izi ni dread, kandi urabizi ko utapfa no zisa kuzigondera. Zite? Nta nubwo wapfa no Zirasa kuzigondera. zite? Ako karagaciyemo, dukomeze. Ariko ibyo mwigize byose, hari ikibazo nshaka ko tuva hano dukemuye. Kandi ibyo utunga urutoki? Ni uko ariwe bavuzeho ubusambanyi, kandi icyo kibazo tugomba kuva hano gikemutse. Uyu munsi mugomba kuva hano mu kibazo gikemutse. Ko byaba biri sérieux wana. Mwari mwabona se? Ntabwo mwari mwabona. Ntabwo utari sérieux koko. Ntabwo mwari mwabona. Si wowe kare bavuze yuko uri umusambanyi ruharwa? Oya da. Oya, vayo hano nkwereke, vayo hano nkwereke. Subira inyuma se. Kizana hano, kizana hano, n'ubundi cyarananiranye. Zana hano, n'ubundi cyarananiranye, urumva? Baratumennye pe, baratumennye. Korode we, twabimenye ntiwaza mu nama, twebwe intoki zacu zirahashiriye.